hanyuma iyi ni famiye Chamba za famiye yiwe mukomokaho urunurabo kugira ngo bamwibuke rwa nyuma bazirikane imirimo yiwe yose barakurikirwaho na famiye Makoma aba ndavuga baza batambuka bihuta nitegereje papa hari ifoto ndeba yande ifoto yabazo wowe wicaye kurabona kureba njewe na murebye mbona yandebye mu maso nibaza ibindi hayambaza nabuze uzakora iki uzakora nkanje tuzahemuka ari ibintu nibaje cyane nzamusubiza nyuma kugirira ikibazo muri Amerika ntibyoroshye twakoresheje bakoresheje amafaranga ageze nko ku 42,000 ayo mafaranga ntaba yaravuye mwa Makoma cyangwa mwa Chambaza ntibyoroshye ariko ubumwe abantu bagira bo muri Amerika nubwo ngo bafite ubumwe bavuga kimwe bumva kimwe tuvuze mahoro en general hariho abandi batari muri mahoro bayirwanya ariko njewe nshimiye mahoro cyane uyu ni umunsi mwiza wo kuvuga muzehe kuko babivuze ntitwavuga muzehe tumurangize ni umuntu muremure ni umuntu munini muri twebwe ntitwamuvuga ngo tumurangize ariko turacamwa amagambo tumuvuge ko bukeye nashatswe kwa muzehe ndi umwana mutoya amaze aranderangira umwana kandi yarankundaga yarankundaga pe yarankundaga muzehe yari yaranteteshe ukuntu kose sinagazaga nsa nk'umukazana wiwe tukiba twebwe twabaye ibukavu muzehe akavaruguru akaza kumpemba hari umunsi umwe nyabyari umwana wanje wa kabiri bujimayi ngo bukibukavu mzaru wundi aza kumpemba azana kumpemba kungonya bya abana babiri imana ishimwe muzehe ari umuntu mwiza muzehe yadufashe neza nk'abana biwe zandi ibukanagaza nitegeza nk'iri umwana bamara kwigisha umwana mtu bamara kwigisha papa kamahaguruka akamasenga iyo muntu yamaraga kwigishyagaza yitsa papa kamasenga nanje ibyo ngibyo ko ndashaka nzabikora turamushimiye ntabwo twigeze kugiza urubanza mwa Makoma ntabwo turaburana nta muntu twabonye uyu mugabo bahaye bavuga yabaye umucuruzi kandi muzi abantu bacuruza baza bariganya ariko ntabwo twigeze kubona agira urubanza ngo bavuge ngo wanjanyika wagize gutya yari umukiranutse ndashimira uyu mugabo uyu ni umuhungu wacu kuko bivuye kuvuga kuri umwana we yavuze nawe avuye kubivuga ntawe kumenya yuko ari imfura ya azise ariko twebwe tumuziho ubufura burenze kandi namwe muzabubona icyakora ikintu agiraho ikibazo ntazi umuco wacu yagiye mu kizungu kera uyu mugabo yakundaga se bitangaje mu bagabo bubakiye se inzu mu minembwe inzigezweho abarimwe yabayeho yamamugurira inka nyinshi niba twarafatikaga mu kiraro tugenda tugakaba ibimasa tugira gute n'uyu mugabo yakundaga se kandi natwe aradukunda imana ishimwe cyane kuko ababivuze ntawe yitaga mu izina umuntu wese ni papa ni mama kubera iki yaba ari n'uruhinja umuntu wese ni papa mama urumva sinzi nimba yararerewe hehe ikindi namubonyeho yabaga ari mu rusengero yabatumvise ijambo rya munyuraho akegera uwaribwirije akamwegera akamubwira ati ko numvise wabwirije aha ntahumvise neza wansobanuriye akamwegera wa muntu akamusobanurira muzehe yadukoreye byinshi ubu nyine twari dufitanye gahunda nawe yari yarambwiye ati mwebwe mwabuze uko muzoza ariko njewe ko ndaza kuramusa umutware wawe kuko yaje ariko imana ntiyabikunze yigendeye mu ijuru imana ishimwe shimi imana kuko muzehe yagiye mu ijuru nukuri abayumbe bagazaga bavuga banezerewe bakavuga ngo ngihudumira dubura yaba ikiriyo cha muzehe cyari kidubuye ngo abantu bose bagira icyo bavuga kuko muzehe
abantu bose bari bifujije kuvuga amagambo ku kiriyo cyiwe. Papa yari umukiranutsi, yatangaga inka yiwe ku giti cyiwe ku musho w'umwaka kuyiheza abantu ngo bayirye. Kuranegera banzureke. Yatangaga inka buri umwisho w'umwaka kugira ngo abantu barye. Kandi muza abantu bacu buryo bakundaga inka. Umuntu yagezaga na mwikane sangwa atanze inka bwaki gahinduka kamasa, bwaki gatsinduka ihene, bwaca bigashira. Ariko papa iwe yatangaga inka buri mwaka. Ndavuga yuko sokuru ahari yishimye cyane kuba asize Muzehe ariwe bita Muzehe Kadume, kubera ko abaje hano batazi Muzehe Cambaza. Ndababwira yuko ateye nka papa, kuko ababizi cyangwa se Muzehe amaze hano igihe kitari kinini cyane, ariko niwe Cambaza. Muzehe kurangiza kwiwe nzi ko adafite ni deni na rimwe kuko asize papa. Rero iyi ni ingofero yo kugwesha icyubahiro umubyeyi usigaye muri ruriya rugo, mu mwanya umubyeyi wari uhari yatabarutse. Rero uyu ni umwanya tugwaye ubwo bushobozi bwo kwambara ingofero ya Muzehe. Urakoze amashyi menshi muje kuri mukore mu maboko ubona umuhango mwiza kuva wayicambaza mu bundi buryo. Reka dufate Muzehe Muragirwa nawe amwambiki amuheza inkoni y'ubukuru kandi nyine agire n'icyabivugaho kasekuru. Rakoze cyane mwene data uyoboye uyu muhango wa kabiri, turamushimiye cyane. Reka gira tubabwire Cambaza Gideon wari we ibyamuranze mu buzima busanzwe bwa kimuntu n'ibyamuranze bimwe babivuze muri mu bintu bya kiroho. Kandi ndashima Imana yuko arinje ugiye kuvuga umwirondoro wa Gideon, kuko muzi cyane n'umuvandimwe nanje, nkuko abandi bari kwabivuga habe nanje yari inshuti yanje cyane, dore ko kwendaga no kwitiranwa. Izina ryiwe ni Ngirabagabo, nanje amazina yanje ngira irindi zina badakunze kunyita nibirimo abagabo. Kandi twaraganiraga bihagije, iyo yazaga mu gice cy'iwacu ku kabingo ntiyotashe atambwiye ngo ninze tuze kuganira. Hari n'igihe navaga iwacu akantumiro tuje kuganira nje mu muzini, iyo nahageraga niwe twaganiraga na Muzehe Marehemu Yoheri baryanye, bari inshuti zanje magara. Rero rekagira tuvuge umwirondoro we. Amazina ye yitwa Ngirabagabo Cambaza Gideon, ni mwene Byambu wa Makoma, na nyina yitwaga Nyirabuhembe. Yavukiye ahitwa mu Gishembwe, zone ya Uvira muri DRC, mu mwaka w'1937. Yanganaga n'umubyeyi wanje mama, ni nawe wabimbwiye yuko bakuranye banganaga. Yashingiranywe n'Arena Nyirankundwa mu mwaka w'1959. Amasezerano y'ishingirwa ryabo yabereye ahitwa Mwishenge. Babyaranye abana bane, abahungu batatu n'umukobwa umwe. Uyu mubyeyi yaje kwitaba Imana mu mwaka w'1994
mirongo itandatu n'umunani yongera kubakana n'uwitwa n'ubundi Arena Nyirangabisha mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi. Muri uko kubakana babyaranye abana barindwi, abahungu batandatu n'umukobwa umwe. Bivuze ko abana be bose yabyaye bari cumi n'umwe, abahungu icyenda, abakobwa babiri. Muri abo bana abatanu muri bo baramubanjirije bitaba Imana, hasigaye abana batandatu. Ubwo yarageze mu buzukuru n'abuzukuruza, mbese abamukomokaho bose ni abantu mirongo itanu n'umwe. Yego, imirimo yakoze n'ibyamuranze mu buzima bwe cyangwa ubuzima busanzwe. Nimukumva ari abantu bitiranya ibintu, bavuga ibintu umuntu yakoraga cyangwa akaryo yagiraga, bakavuga ngo mwumvise umuntu uba uhaguruka gutanga ubuhamya, ngo bakavuga ngo yarazi kugegena inkoni, ngo yarazi gusakara. Iyo ni imirimo umuntu aba yarakoze mu mirimo isanzwe, si ubuhamya bwa gikirisitu. Tuze dusobanukirwa ibyo tuba dusomye, kandi ngira ngo turababwiye ngo iyi tugiye kuvuga imirimo yakoze n'ibyamuranze mu buzima busanzwe. Gideyoni yize amashuri abanza ndetse yiga akomerezaho n'ayisumbuye. Murabona nko mu myaka ya Gideyoni cyangwa igihe ciwe kuba yarize ku mashuri yisumbuye yari injijuke bikomeye. Yize amashuri yisumbuye imyaka ibiri. Muri icyo gihe yari injijuke kandi yabigiragamo ubwitonzi butangaje. Yarasobanukiwe akagira na discipline. Ese discipline mu kinyamurenge ni iki? Kinyabufura. Yego, discipline ni zamu. Yagiraga ikinyabufura gitangaje. Mu gihe intambara yiswe iya Murere yari mu bantu igana ku musozo, igihe yendaga kurangira yari mu bantu bamwe mu bagabo batoranijwe bishaka b'imfura b'umutima. Yafashe umwanzuro wo kuja kubana n'abandi, uburyo bwo kurinda ubwoko no gukorera igihugu nk'umusirikare bitewe n'akarengane twagize igihe kirekire. Yari muri abo bantu kandi muri bo Gideyoni yabaye inyambere kubabamo. Uwo murimo wa gisirikare yawukoranye, yawukoreye ahantu hatandukanye kandi awukorana discipline, mbese ikinyabufura cyiza nk'umuntu wawugiye makuze, kuko yari azi icyo gukora. Yawumazemo imyaka itandatu kuko yawinjiyemo muri mirongo itandatu n'umunani, asezera muri mirongo irindwi na gatatu. Amaze kuva mu gisirikare muri uwo mwaka wa mirongo irindwi na gatatu, yakomereje gahunda ze mu mirimo kuko yari umuntu wakundaga gukora, akomeza imirimo ye y'ubucuruzi kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda. Yaje nanone kuyoboka umurimo w'ubworozi n'ubuhinzi. Iyo mirimo yose yayikoze neza kandi ayigiramwo umugisha, abona ibibeshaho urugo rwe. So wenda aya magambo bayanditse nyine uburyo butoya, si ukubeshaho umuryango we gusa, babaye abakungu cyangwa abatunzi, urugo rwe rubaho neza. Hari abariho mu buryo bwo kuramuka gusa, bakaba babonye icyo kurya wenda mu buryo bwo kuramuka, ariko we yabikoze neza, umuryango we ubaho neza ndetse asagurira n'abandi. Yagiraga ashishikariza urugo rwe ndetse abasha no gusoza inshingano ze neza za kibyeyi mu bana no mu bo bavukana.
yabanye neza cyane n'abavandimwe be abagize umuryango avukamo bose ndetse n'abaturanyi ba Muzinda n'abandi bo mutundi duce twose twa Minembwe muri rusange. Yarafite indangagaciro za kimuntu ndetse n'iz'ubumana zirimo ubwitonzi, ubugwaneza, ikinyabufura bitangaje, kandi akagira imbabazi n'urukundo bihebuje kuko mwabyumvise. Ubuzima rero bwa gikirisitu ubu nibwo butazabuzamwo usogoza inkoni no gusakara. Ubuzima bwa gikirisitu Gideoni yakiriye agakiza mu mwaka w'1950 nicyo gihe yakiriye agakiza abatizwa mu mazi menshi muri 1953 abatirizwa mu Gasenga Uvira muri Sepeza ubu ariyo yitwa Sepak muri DRC. Yari umukristu wubahirizaga gahunda z'itorero ko kwitabira amateraniro yera, gutanga amaturo no gukora indi mirimo yose yo mu itorero. Mu mirimo y'umwihariko yakoze cyane yari umunyamasengesho kandi aba n'umujyanama w'abayobozi b'itorero. Yagize uruhare mu iterambere ry'itorero kuko ku bufatanye n'abandi bakristu yatanze ubutunzi bwe kimwe n'abandi bakristu bubaka insengero z'itorero rya Kadesi muri paruwasi ya Muzinda mu mwaka wa 2017 nibwo yahungiye yavuye muri DRC ahungira muri Kenya muri murwa wa Nairobi. Nyuma y'imyaka 2 aza kwimukira mu gihugu cya Amerika aho yaramaze imyaka 5. Ku itariki 16 z'ukwezi kwa 5 2024 uyu mwaka nibwo yitabye Imana azize indwara yaramaranye igihe kigufi aho yarari. Ashoje urugendo rwe afite imyaka 88. Twifurije umubyeyi wacu iruhuko ryiza n'umuzuko wabera. Rekagira mbasabe duhaguruke tumusezeraho bwa nyuma turagira umunota umwe. Urakoze cyane. Mbere yuko ngira icyo mvuga abuzukuru n'abuzukuruza nibatambuka. Baha batambuka kubera kudatwara umwanya. Dushimiye kuba ku munsi wa sogokuru. Uyu ni umunsi ukomeye cyane. Ariko indi minsi yabaye 2 ntitwayibayemo ariko uyu wa 3 tubayemo. Iryo ni ishimwe rikomeye. Turashima kuko sogokuru atarambye nk'abandi basaza. Hari abandi batinda mu bitaro bakarambirana ariko turashima kuko sogokuru atarambiranye ngo agorane. Imana ishimwe. Ikindi sogokuru yankoreye kigera hano niwe wanshingiye. Taramara imyaka 2 niwe wankoreye ibintu byose icyo ni gitangaza. Ikindi nabonyeho sogokuru yari umuntu w'umunyesuku. Yari umusaza ugira isuku akantu kiwe kose yagashiraga kuri gahunda. Ngira ngo abantu bose barabizi.
ikindi yari umusaza ariko ntiyasigaga agenda yagendana igitaramu akandika n'ubu yasomaga bibiliya ntawe uyimusomeye n'imyaka yari afite nubwo yari ashaje ariko twari tukimukeneye yaragi dufitiye byinshi yatubwiraga inama nta cumweru cyashiraga atampamagaye kuko ababivuze ntawe yitaga mu izina umuntu wese ni papa ni mama kubera iki yaba ari n'uruhinja umuntu wese ni papa mama urumva sinzi nimba yararerewe he ikindi namubonyeho yabaga ari mu rusengero yabatumvise ijambo rya munyuraho akegera uwaribwirije akamwegera akamubwira ati ko numvise wabwirije aha ntahumvise neza wansobanuriye akamwegera wa muntu akamusobanurira ntabwo tuvuga menshi sogokuru aho yagiye niwe weza tuzamusanga imana imuhe iruhuko ridashira murakoze cyane nanjye ku ijambo ntawabura icyo avuga kuri sokuru yari umuntu w'inshuti y'abantu bose ariko njyewe ntabwo mvuga kuri sokuru cyane ndavuga yuko sokuru aho ari yishimye cyane kuba asize muzehe ariwe bita Muzehe Kadume kubera ko abaje hano batazi Muzehe Cambaza ndababwira yuko ateye nka papa kuko ababizi cyangwa se Muzehe amaze hano igihe kitari kinini cyane ariko niwe Cambaza Muzehe kurangiza kwiwe nzi ko adafite ni deni na rimwe kuko asize papa njye ndumva aricyo nari nshaka kuvuga imana ibahe umugisha cyane barakoze cyane abuzukuru n'abuzukuruza bamuzehe reka twongere imana yacu amashi hanyuma rero reka dusabe umuryango wa gasita tambukane imbere abimbere abari inyuma twicare kubera ntitwakwigwa hano barakoze ababyubashe ariko aho muri muhaguruke umusita wese uri hano nahaguruke muhaguruke kamera ihindukire twese turebe abasita muhaguruke abakobwa b'abasita abishwa b'abasita abakora b'abasita kameramani undebera abo bantu bose rwose mutuze rero kameramani aratubwira kwifoto murakoze rero mwicare rero abari hano bashoboye guhagarara bahagarare ababishoboye bicare abatabishoboye bicare ariko ibyiza rero nimwicare ntakibazo mwicare tugiye gutangira mu by'ukuri nk'uko navuze umuryango ni abantu bake bari buvuge uwo mpamikoro ntiyemerewe kuyiha undi abanza kuyisubiza nkayiha uwo njye nagenewe abo nanditse hano ntibavuga nta wurenza reka tubanze n'umukazana we mukuru niwe utangira Yesu ashimwe Haleluya uyu ni umunsi mwiza wo kuvuga muzehe kuko babivuze ntitwavuga muzehe tumurangize ni umuntu muremure ni umuntu munini muri twebwe ntitwamuvuga ngo tumurangize ariko turacamo amagambo tumuvuge ko bukeya Imana ishimwe ndavuga muzehe nk'amagambo atatu simvuga amagambo menshi ndavuga muzehe nk'umubyeyi wacu ukuntu yatubyaye aratorera muzehe ni umubyeyi mwiza yatureze neza ni ukuri si ukubesha hari abantu baza babesha ariko muzehe yatureze neza ni umubyeyi mwiza kuko nari nabivuze mbere turagenda tuvuga amagambo make nashatswe kwa muzehe ndi umwana mutoya
amaze aranderangira umwana kandi yarankundaga yarankundaga pe yarankundaga muzehe yari yaranteteshe ukuntu kose sinagazaga sanko mukazana wiwe tukiba twebwe twabaye ubukavu muzehe akavaruguru akaza kumpemba hari umunsi umwe nyabyari umwana wanje wa kabiri bujimayi ngo bukivukavu mzarubundi aza kumpemba azana kumpemba kungonya bya abana babiri imana ishimwe muzehe yari umuntu mwiza muzehe yadufashe neza nk'abana biwe muzehe yadukoreye byinshi ubu nyine twari dufitanye gahunda nawe yari yarambwiye ati mwebwe mwabuze uko muzoza ariko njewe ko ndaza kuramusa umutware wawe kuko yaje ariko imana ntiyabikunze yigendeye mu ijuru imana ishimwe shimiye imana kuko muzehe yagiye mu ijuru nukuri abayumbe bagazaga bavuga banezere bakavuga ngo ngihudumira dubura yaba ikiriyo cha muzehe cyari kidubuye ngo abantu bose bagira icyo bavuga kuko muzehe abantu bose bari bifujije kuvuga amagambo ku kiriyo ciwe imana ishimwe ijambo rya kabiri muzehe yatwigishije ibintu by'imana muzehe yarazi gusenga muzehe yageraga iminsi mu cumweru ibiri atazajya kandi byo ngibyo hari ababitojeje natwe abana biwe hari abaza babikora imana ishimwe ko duhe tugenda tugera ikirenge mu kiwe muzehe yagaza gakunda kuririmba indirimbo z'igiswahili tukibiwacu mu muzinda bakamuseka yagazaga asenga n'igiswahili ntiyo senga iyindi mvugo yagazaga asenga igiswahili akaririmba indirimbo z'igiswahili kandi yamara agasenga mu ndirimbo z'igiswahili muzehe yari umukirisitu yatwigishije ibintu byinshi yatwigishije gukunda abashitsi haba n'ubu dukunda abashitsi n'ukuri nzambona abashitsi nkumva ndabakunze ku giti cyanjye ndabakunda pe kubera muzehe yatwigishije gukunda abashitsi iwacu mu muzinda hagazaga haza abashitsi abanyamuzinda barabizi buri munsi twagazaga twimuka mu kiryamo cyacu ngo abashitsi baryame muzehe yatwigishije ibintu byinshi tutovuga ngo tubirangize shimiye imana kuko muzehe agiye mu ijuru umutware wanje yaraje nagazaga numva mfite icyo kirego kavuga ngo muzehe agiye kure umutware wanje ari kure ariko iby'imana izikora yagejeje igihe cyo kumutwara ngaje mu ijuru nawe iyo yarari iramuhamagara araza imana ishimwe muzehe yadukoreye ibintu byinshi ntovuga ubu nyine ngo ndangize muzehe yatwigishije gusenga muzehe yatwigishije ibintu byose yagiye akora tuzogenda tugera mu kirenge kiwe yakoze muzehe mwifujije iruhuko ridashira Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Mureke natwe tugerageze kuvuga kuri uyu muzehe wacu. Twongere kuzo bamaze kuvuga. Turashimira abantu mu buryo utandukanye, turashimira abantu bari hano. Dushimire n'abandi bari kure kuko ubu nyine isi yabaye ntoya ndakeka ko ibisoma by'abazungu hari n'abandi bari kure bazabikurikirana kandi tudashobora kubonana nabo vuba nabo nkeneye kubashimira ushobora kwibaza ngo se ni gutashima ashimira abantu batari hano mbanje gushimira Imana yateguye uno munsi ubwo no buhanga bw'Imana kuko ndabwo twabyanditse muri agenda ngo tuvuge ngo uno munsi tuzaterana bangana gutyo ariko byari muri gahunda y'Imana Imana yabikoze ihabwe icyubahiro ndashima abavandimwe banje abari hano n'abari muri Amerika kuko musaza umuzehe yasaziye muri Amerika je uri hano tabyangombwa mfite songe ziriya ariko aba barumuna banje musaza yasaziye kwa murumuna wacu w'umuhereza ariwe bucuru yarwaye bari kumwe turavugana amujana ku bitaro turaguma turabikurikirana ndababwira amakuru nyuma wundi murumuna wanje wa kane
nawe abantu bagenda amasaha 9 yaje gufasha murumuna wacu bucura ariko ariwe watangiye kugira ngo arebe uburyo yafasha muzehe na mukecuru bose n'abandi bose abo tuvukana batabaye harabo muri Amerika harabo muri Australia harabo muri Canada bose baratabaye na ndetse na murumuna wanje ubi Kigali na baratabaye abo bavandimwe bose Imana ibahe umugisha dushimiye famiye Makoma aho bari hose ko baradukurikirana ku byo bakoze batanze umwanya wabo batanga faranga batanga n'inama kugira ngo tugere kuri uno munsi wa none Imana ibahe umugisha aho batanduka aho bari hatandukanye dushimiye abasita bose muri rusange abasita bose bazi ibyo bakoze turabashimiye Imana ibahe umugisha kuko mwatanze ibyanyu abenshi n'abari muri iyo organization yakoze kugira ngo uno munsi uve gutya kumwe hariko nshimiye na Pasteur Patrick afite inararibonye muri bene ibintu bya organization arabizi cyane ibyo kuri ndamushimiye Imana imuha umugisha nshimiye komite organisateur abantu bose babaye muri komite Imana ibaha umugisha dushimiye abanyamurenge bose muri rusange bose aho muri abari hano abari kure mwese turabashimiye buze ngo muri rusange umusaza amaze kwitaba Imana yagize ikibazo twagize ikibazo kuko kugirira ikibazo muri Amerika ntibyoroshe bakoresheje amafaranga ageze nko ku 42,000 ayo mafaranga ntaba yaravuye mwamakoma cyangwa mwacambaza ntibyoroshe ariko ubumwe abantu bagira bo muri Amerika nubwo ngo bafite ubumwe bavuga kimwe bumva kimwe tuvuze mahoro en general hariho abandi batari muri mahoro bayirwanya ariko njewe nshimiye mahoro cyane Imana ibahe umugisha nibo bakoze uburyo bwose bushoboka kugira ngo umuzehe bamushingure iriya birahenze yagize iminsi 5 mu bitaro ngo asohoke baca fakture y'$20,000 by'amadolari umva ko bitoroshe abanyamerika babikoze turabashimiye abari kure Imana ibahe umugisha abari hano twese navuze ku banyamurenge bari rusange aba bakure baba hagufi hari umuntu wakoze wagira icyakora utarageze muhira yarasenze utarasenze niyenda hari kindi yanifurije n'uburyo niyenda batanze n'amafaranga uko umuntu yakoze neza gusa Imana idakiranirwa izabagirira izabahembe dushimiye reka mvuge muzehe kuncamake uko bavuze ibyo kuri muzehe umuntu umaze imyaka 87 ku isi ntitwamurangiza ariko turashaka kuvuga bukeya gusa ko umubyeyi yaratuzaye araturera aratukuza aratwigisha aradushingira ntacyo atakoze muzehe nk'umubyeyi ibyo inshingano ziwe dufashe kuri mikoro yakoze inshingano ziwe muzehe kuko Bishop Muzungu arabivuze ari ababyeyi bamwe batazi gukora inshingano zabo atari kuvuga ngo babuze imwayo materiel kubera irresponsabilite mentale batafite uko batekereza habaga abantu bacu twari tubazi ugasanga n'umushangu kandi afite abana bakarya piko bagoye cyane ariko twegwijukura ibyo kuri si ugushima papa ntabwo twigeze tubura ibyo kurya mwacu twarariye turahaga reka mbabwire ngo abantu bo mu muzinda kera tukira abana abantu bagezaje guhinga ururenge niho habaga imyumbati n'ibitoke ariko ufira amezire ko iminsi yayigenda
byaje kuzamuka papa ari parmi abagabo nkabangahe ba mbere ba expo ba import ibitoki biza mu minembwe nitwe twari imineke mu muzinda ba mbere umva ko papa yarazi guhinga n'imyumbati yavuye urenge papa niwe wagize expertise akayitera ntiyere akayitera andi ngo haje kubura nka gatatu itakuzana imyumbati ibyo kuri papa ku nshingano z'ubuzenda cyatakoze imana mugasanira reka mvuge papa ngo umukristo papa twavutse ari umukristo dukura ari umukristo papa twavutse ubu ufite imyaka 60 papa twavutse ari umukristo dukura ari umukristo kugeza ubu nyine ari umukristo ntabwo nabonye papa ari umupagani igituma uvuga ngo papa mu bukristo bwiwe yatwigishije gusenga no kubaha imana no gutinya imana papa uyu nguyu njyewe nabanje kwivurubunza mu bintu byinshi cyane ariko ndakeka ko no kugaruka kwanjye abifitemo papa abifitemo uruhara kuko nejo bundi bukavu nari nkiri mpaye nivurubunza muri ibyo ngibyo yarazaga iwanjye akagira nka demo akambwira akasengera akambwira akasengera ariko kugeza umunsi w'Imana yumva amasengesho yiwe Imana imuha umugisha ikindi papa yari umukiranutsi uyu ukiranuka biva mu matendo mu gukora papa ntiyakoraga nabi papa ntiyakoraga nabi nuko umuhungu wanjye avuze ngo yaransize yenda papa yaransize nyina ye turasabukeya n'ukundi ariko sinamwigezaho papa yari mfura kundusha yarakiranukaga kundusha kuko ntiyabeshaga papa icyo yavugaga cyari ukuri iyo papa yambwiraga ngo kora iki nicyo nakoraga ikindi uvuga kuri papa kuko abantu bari mu kuvuga ngo ntabo yitaga amazina ngaho mbwira wowe yakwitaga amazina kuko mubanye naho nje w'umwana wiwe ankora umwana we w'imfuru nubwo ngo njyewe yageza nitizina mu gitondo ku manywa akanitirindi nimugoroba akanitirindi nzanibuka iyo twavuganaga cyane yageza mbwira ngo muhanye wanje nuko yageza mbwira kenshi ngo muhanye wanje tukaganira na papa uko atageza avuga abantu nanje presque byangiyemo abantu nanje sinza mbavuga amazina serare kuvuga ngo mvuge izina ry'umuntu habe na madame madame sinzi izina ryiwe mureke mbabwire igituma bo ukuye akazi twaciyemo abantu ntibakunda kuvuga amazina y'abadame babo bazava ngo mama cyangwa madame n'ukunza nita madame ibyo kuri simberutse sinzi igihe naherutse nabwiye madame navuga izina rya madame kaba barimbajije ngo nkarivuga ariko gucya nzamwita madame ariko hari umugabo umwambaje ngo yaje kunsuhuza tungana yumva mpamagaye madame ngo iki arambwira nti ndi madame ngo ya ngo sino ndamvuga ngo nuko twabitojwe papa yaradusengeye cyane papa yaradusengeye ntacyo atagize kandi kindi bagwira ko yari umukristo iwacu mu muzinda niho hari nka santere yo mu minembwe abakomeresa bose iyo bajyaga mu rugo abantu iyo bajyaga mu gatatu iyo bajyaga impanunga bararaga mu muzinda abashi bose presque la majorite bararaga mwacu n'abadacuruje n'abatagurishije ibintu bakabisiga iwacu bagasiba bakajya kuzana ibindi buvira mwacu n'ubwo ngo wageze usanga bashinuruza n'uruzi mwubukije revera janti yavuze ngo yageza mwa amati wacu abantu benshi bageza bazi wacu papa yari mwiza ibyo kuri ariko papa nawe nuko mba mvuga papa yari akompanye par mama kuko ndamugaba uzuba mwiza adafite umugore siko se bombi na mama urugo rwacu bararwubatse kandi batugira abantu responsable ndibuka papa ibindi yageza akora mu makutanokera abantu bageza binjirira hanze iwacu twebwe twakuriye kenshi imikutano yabagera iwacu kiba muri sepak n'akadeze nguze tujuru haba santre baha murabizi ko muzehe tutamushinguye yaguye mu gihugu cy'Amerika ariko none twakoze
twashatse gukora umuhango wo kugira ngo uyu kameramani nimara kubikora kenshi sinzabikora ngo agire uwo nshimisha nzabikora kugira ngo aha murabizi ko muzehe tutamushinguye yaguye mu gihugu cy'Amerika ariko none twakoze twashatse gukora umuhango wo kugira ngo uyu kameramani ni utubwira nimba hano bahabona ibyo kuri papa iyo umuntu yamarangizaga kwigisha papa yageza senga kandi nabyo zo nzabigaragaza papa yari umukristo kandi nanjye yasize ndo umukristo amen sibyo kwikubita kugituza njewe ndo umukristo njewe ndavuga ndo umukristo hari bamwe bazavuga ati nyangu wiki nguyu ndo umukristo wima papa tawanza yigeze kugira twageze nkangeya nyuma tugira nkanishiza kunyarwa ariko papa ntabwo yigeze kugira urubanza ngo wumve ngo papa yaburanye n'umuntu tawe arabamurenganyije yageze yicekekera arogeze cyari umugabo uje wundi watemwanyiriya muri Canada muri Amerika aravuga ngo yigeze guhamagara na papa bavuga umuntu umwe ngo aramubwira ngo se ngo kuhavuga nabi ngo wineza iri hehe ngo wavuze neza ukareka kuvuga inabi yarabivuze kuri nane nuko nta mwanya dufite projection hariya igihe cyo gufata amazi turabishyiraho papa yari umukiranutsi yatangaga inka yiwe ku giti cyiwe ku musho w'umwaka kuyiheza abantu ngo bayirye kuranegera banzureke yatangaga inka buri umwisho w'umwaka kugira ngo abantu barye kandi muzi abantu bacu uburyo bakundaga inka umuntu yageze agenda mu ikanisa ngo atanze inka bwaki gahinduka kamasa bwaki gatsinduka ihene bwaca bigashira ariko papa iwe yatangaga inka buri mwaka muzamureka duhamye umuntu navuga byinshi cyane ariko turekere gutyo ubu yari muri Amerika yaramaze nk'imyaka itanu yagiraga iminsi ibiri ku cyumweru atazarya muri Amerika bagira ibyo kurya singa hano bafite ibyo kurya byinshi ikibazo cyabyo kurya muri Amerika cyararangiye ariko papa yagiraga iminsi ibiri yo gusenga Imana yo kuja imbere y'Imana ikindi aho mbona ko Imana imukunda twageza tuvugana cyane yumva umuntu arapfuye akamava ngo agize amahirwe ko umuntu upfuye vuba utarwaye niko papa yapfuye yarwaye iminsi ine ngo buke aragenda reka kuko yari umukozi papa yari umuhinzi mu by'ubukozi yari umuhinzi yari umworozi yabaye umucuruzi imyaka myinshi reka mbabwire ngo papa mu muzinda abo mu muzinda barahari gutya twebwe turi abana batoya iwacu ni papa bageze bakaba ifaranga ntabwo papa yabuze ifaranga mu mupfuka wiwe twakuze papa agira ifaranga agacuruza abantu bakaza gukaba ifaranga ninjye wageze ujya kuzishyuza kuko ninjye wari imfura turategera papa yatwigishije neza njyewe nzi ko ninjiye primaire ninjiye nzi kwandika no gusoma kuko papa yanigishije papa yize kera cyane muri za senkandi abantu bazi gakingiye ni kolege gakingiye yageze bwa mbere papa kabo wa kabiri icyo gihe yarize nuba ngo papa yari nyuma aza kwinjira n'igisirikare igisirikare cyo yagize n'aba batwirwaneho ba mbere binjiye igihe cya muhindanye sebukwe n'icyo gihe binjiye mu gisiregura ngo barwanire ubwoko yakivuye nko 73 tacho papa atakoze dukumushimira papa ntamarangiza ariko papa yasize abagabo bafite ubwenge
basobanutse kandi ibyo kuri papa ndamushimira kuko papa yashatse mama mama tuzara turi bane mukuru wanjye arapfa arambyara ngo amarabyara barumuna banje bamahasha babiri uwo ni umugore w'umuhiga umukobwa w'umuhiga baratambutse ashaka umusinzira umusinzira ni wabyaye abandi bana bose ariko abantu tutavuga inzo mu mateka ngo abana b'abana basinzira abana ibyo ndibihava twese ari uko yatureze aratubumba atugira umuntu umwe nta diferanse dusiganye ngo amacakubiri ngo abana b'abagore babiri twebwe ntabyo ni jewe imfura n'abandi babizi ntabwo ndabwira petit frère babaye mu wanje ndabigisha ku wa mbere kugeza kugurikira kugeza mu wanje bukavu bose bariga bararangiza iyo ngira iyo haba amacakubiri ntibasimba n'abarindwi ariko ibyo byose turabikesha papa reka ko muzehe ntacyo atakoze kandi n'ahari ashobora kuba atureba nagira amahoro kuko yasize abagavu na mukecuru ririya nawe agira amahoro asigaranye n'abagavu nabo tuvukana bose abari muri Australia famiye ya petit frère muri Australia Jacques umwe baguye hano umukurikira wihashe ari Canada uwundi ari Wisconsin niho papa yaguye uwundi ari ahandi abo bose bamenye ko tibagira ubwoba baranambika isapu ibindi tuzakomerezaho papa yabisigiye ibindi mwese turabashimiye ibyo kure ntacyo twobaheza turabashimiye mwese abantu bitabiriye bangana gutyo kandi nishimiye kubona ko mwitabiriye umunsi mukuru w'umubyeyi wanje abantu bangana gutyo byaneretse ko twese uko nari mukunze namwe niko mwari mumukunze ntacyo nobaheza imana idakiranirwa ibaho umugisha ibindi nshimiye abantu bose abari kure nabo mbwiye ababyeyi banje mama usigaye n'abarumuna banje bose aho bari ngo bakomere ngaho imana iduhana n'umugisha turabashimiye icyo umuntu yahagurukanye hano sicaza avuga naje ngiye gushimira itorero ryacu ryatubaye hafi itorero ryari rize ryaraturebye ryaradusuye kugeza uyu munsi wa none ndabashimiye imana ibaho umugisha nshimiye abamama nshimiye abapapa nshimiye abapasiteri imana ibaho umugisha kugeza uyu munsi abantu kuva bariko bagera mu rugo saa moya abamama bariko basiga abana mu ngo ngo baje iwacu gutekera abashyitsi imana ibaho umugisha nshimiye pasiteri Patrick yatubereye umuturanyi mwiza baradusuye hantazi yose ndayishimiye ibyo mwakoze ntacyo twobishura imana ibaheze umugisha barakoze aba nibo kwaka mikoro byari bigoye ariko abandi basigaye bagerageze kwihuta reka twumve murumuna we iwe n'ubundi turaziranye azavuga yihuta cyane Manasi urakoze reke nko kuko bavuye kuvuga ntitubira umwanya ntitubarambira twabatumiye ngo muze kurambirwa ibyo duhaye tuvuga ijambo rya mbere nanje nshimiye imana kubw'uyu munsi mwiza wo kurangiza ikiriyo cya mukuru wanje imana iwutugejejeho turayishimiye imana ishimwe simvuga amajambo menshi ndavuga amajambo abiri ndavuga hejuru y'uyu mukuru wanje bukeya nze no gushima bukeya kuko uyu mugabo avuye gushimira abantu benshi naje ndashima bukeya uyu ni mukuru wanje nkuko bavuye kubivuga dusangiye ba data ni bane batatu baratambutse ubundi nawe ni umusaza w'imyaka hafi ijana ndakeka natekereje uno munsi muri abo ba data hasigaye bakuru banje batatu umwe mukuru w'uyu neza uyu washaje mukuru wacu twese mukuru n'abandi bari hagati yanje nawe abandi ni barumuna banje kabangahe murumva ko tuhaye tugenda uyu mugabo bahaye bavuga ni mukuru wanje nk'uko bamuvuze tituvuga hejuru y'ubukirisitu
Imana ishimwe kuko mumuzi mwebwe mwese nubwo abantu bose batamuzi ariko iyo umuntu yahamijwe n'abahandi nico gihe umuntu azayumva kuko byumvikanye cyane kuko iyo umuntu ayavuga wiwe hazabaho amaranga mutima ukumva nyine ntibifashe ariko numvisha abantu benshi bamuzi hari kindi cyateye mu bwoko bwacu hari abantu bazi kuvuga ibi bintu byo kuvuga umuntu ngo ni mwiza gutya cyane hari n'abari mu gupfa ari babi kandi muzi kuko ari babi ariko abantu bakabataka bakabavuga ibyo ngibyo bigashaka kugabanya nyine imbaraga z'umuntu mwiza nk'uyu tugiye kuvuga tituwahaye urusaku uyu mugabo njewe simvuga hejuru y'ubukristu twarabanye urabona ndi umuntu w'imyaka 70 urumva ni mukuru wanje twabanaga ariko twabanye burya muri murere tuza guhunga nibwo twabanye mu muhana murere yabaye bari mu kajoka natwe turi ku mugogo aba bavuze turabana nk'imyaka ingahe murere iraba ibo baja mu mushasha turasigara bagarutse baraza baja mu muzinda ariko twabanaga mu nama zacu nje ndavuga hejuru y'umubano wacu iz'ubukristu urumva se niwo bivuga yari umukristu namubanaga gutya ni mukuru wacu agasenga yashitse aho nyine akatwigisha iz'ubukristu ariko iby'imirimo yo gukora mu muhana n'uku nguku twarabibonaga ariko ntitwari tubana ntitwanabaye no mu ikominoti imwe ariko ndavuga hejuru y'imibanire yacu turabana b'ababyeyi bane twarakundanaga cyane n'abakuru bacu kandi bari abahanga ikimenyimenyi n'ikimenyetso twagiraga ikiraro kimwe abantu bose barakize cabaga ahantu hamwe ngo ni ku rusinga twari tugize y'imyaka hafi 10 ndakeka tubana mu kiraro twese inka zacu kandi zari nyinshi cyane n'abantu bakavuga ngo si inka zingana uriya zobana ariko kuko twari dukundana utekereza abantu muzinda natwe turi mu bidegu tugakuranwa bari abagabo baraturera baratwororera baturera neza turamushimiye ntabwo twigeze kugiza urubanza mwamakoma ntabwo turaburana nta muntu twabonye uyu mugabo bahaye bavuga yabaye umucuruzi kandi muzi abantu bacuruza baza bariganya ariko ntabwo twigeze kubona agira urubanza ngo bavuge ngo wanjanye inka wagize gutya yari umukiranutsi Imana imuhe umugisha twabanye neza iminsi yose tukaje inama twari dufite abapfakazi n'ibindi bintu abantu bagiye bahuriraho yari umukiranutsi cyane turamushimiye yagize neza kugeza ubu dutandukanye Imana imuhe umugisha ngiye gushimira abantu ijambo rya mbere ndashimira uyu mugabo uyu ni umuhungu wacu kuko bivuye kuvuga kuri umwana we yavuze nawe avuye kubivuga ntawe kumenya yuko ari imfura ya azise ariko twebwe tumuziho ubufura burenze kandi namwe muzabubona icyakora ikintu agiraho ikibazo ntazi umuco wacu yagiye mu kizungu kera yagiye yamagenda mu kizungu ureba ashaje ntazi imico yacu yakubwiye abakubwiye icyo akubwiye nyina abakizi kandi iyo umubwiye azayumva cyane uyu mugabo yakundaga se bitangaje mu bagabo bubakiye se inzu mu minembwe inzu igezweho abarimwe yabayeho yamamugurira inka nyinshi niba twarafatikaga mu kiraro tugenda tugakaba ibimasa tugira gute n'uyu mugabo yakundaga se kandi natwe aradukunda Imana ishimwe cyane ndamushimiye mu mirimo wakoze n'ubu ngubu turabizi batarakwambika isapu ariko turabizi ngaho umuzehe yari ari niwo uhasigara ntidushidikanya mu mfura zihari nawe uriyo kandi yabyaye imfura asize imfura Imana iguhe umugisha shimiye mwamakoma bose tituri hamwe nyine bakoze ikiriya handi batanze ibintu byinshi murumva ko umuntu nyine yaguye ahantu hagoye ariko barishugurishije batanga amafaranga umuntu nyine bagira ikiriyo Imana ibahe umugisha dushimiye mwebwe abantu bose sinoguma kuvuga nari kuvuga kugira ngo tutabarambira turabashimiye mwebwe mwese umuntu wese wabaye ahangaha n'umuntu wese wadusuye
n'umuntu wese wagize icyo akora turamushimiye Imana umuhugisha. Twongeye gushimira ikanisa ryadusuye n'aba badutijije ikicicaro, turabashimiye Imana ibafashe, Imana ibahe umugisha. Amen. Reka twumve umukwe we tambuke hano. Urakoze. Ndavuga ibintu bibiri gusa. Nshaka kuvuga kuri muzehe papa, hanyuma sinashimire gusa. Impamvu mvuze ngo muzehe papa nuko ari uko twese yatwitaga nk'abandi mwabivuze atwigaga ati papa. Aho mvuze ngo ni muzehe papa ni yo mpamvu. We yari umuntu udasanzwe kuri njye. Nabonaga ari umuntu udasanzwe. Kuko yari umuntu ukubwira ikintu mbere kukubwira akabanza gusaba imbabazi. Akagusaba imbabazi kugira ngo papa ngiye kukubwira kintu. Kandi ari inshingano ze kukubwira nk'umubyeyi. Kabura nikora kintu cyangwa wakosheje hano. Ako ikintu cyose ashaka kukubwira cyose we yagusabaga imbabazi kwanza. Kavuga ngo papa ushobora kwemera nkakubwira kino kintu? Avuga ni yego. Wamusubiza akabwira ngo urakoze papa. Nibyo gusa yasubizaga. Donc yarangwaga n'ibintu bitatu. Impuhwe nyinshi n'imbabazi n'ubuntu. Mvuze ibintu bitatu. Ndavuga kuri imbabazi n'impuhwe ziwe. Nibuka akantu kamwe rimwe byaye umwana wanjye mukuru w'imfura yasanze ababazi n'i Rwamagana naza kudusura. Igihe cyo gusubirayo muha nkwama itike yo gusubirayo Kigali. Arangije asubira inyuma yambwira agakumi. Umugore wanjye yamwitaga agakumi ngaku we amafaranga ngo nta wagiye kugura amata y'umwana. Ndamubwira se ayo ngaho ni itike naguhaye ntago ari amata turayafite turakamisha. Namwitonda abonye ko batuzaniye amata ariko agasubira inyuma ngo reka ngo nguhe ku mafaranga ngugure umwana amata. Izo ni impuhwe n'imbabazi yinzu yagiraga. Kubera imbabazi yagiraga amaze kuza inaha yari atuye ari kumwe na Ntebutsi. Ntebutsi aza kumusiga asize njyewe urwo rwanjye rwaze kubera muzehe rwaje hano njyewe sinanabikeneraga. Numvaga nta nabi Nairobi numva ntabyumva. Ariko ba Ntebutsi amaze kugenda muzehe atumira kwa Dr. Shane twarabana Kigali arambwira nagenda abwire Gakumi n'umugabo we wohereze urugo. Umugabo ntashaka kumbaho kuko ntago naba hano nari kumwe n'abana. Ni uko urugo rwanjye ndabana nabanje ndanga mbwira Adolphe nibyo ntago bishoboka. Bigeze aho ngaho tubiganireho n'abadamu ndamubwira arambwira ngo reka ngende njyewe kumba mu kazi zabuza inyuma nta kibazo. Ndabyemera araza kubera muzehe ashaka abana kuko yavuze ngo ntago yaba nta bana ari kumwe nabo. Ndamureka araza ngiye ngumiriya kugeza aho yagiye amusigano mbona kuza ngiye musangana. Ikindi cya nyuma shima ndashimira madamu yitwaye neza muri periode muri iki gihe cyo kugenda kwa muzehe. Narenze ko ahungabana ariko nasanze ari akomeye yarakomeye cyane ndamushimira aho ngaho. Umunsi bambwira ko muzehe yitabye Imana ntabwo nari twari kumwe. Nari mu kazi ahantu kure ahantu ngenda ijoro ryose ariko musakuje noneho babimbwiye saa sita z'amanywa mpita mpamagara Kadume namwe ni ngaho menya amakuru ko muzehe yarangije none ube hafi ya madamu. Ndanamubwira na ubwo yahise ambwira ngo nta nubwo barabimubwira ntabwo barabwira madamu. Ndamubwira mubimubwire ibyiza babimubwira ko
umushaka mu rugo no mukamubwirira mu rugo niko byagenze baramamagaye bamubwira ko bamushaka gusa bisanzwe bageze mu rugo babona kubimubwira njye ubwo nafashe imodoka ya ninjoro ngera na Nairobi mukebwa ngo narenze ko nkuko n'umuntu iyo yagize ikibazo ikintu kimubabaza arababara pe nta agira emosiyo nyinshi ariko ndamushimira ko babyitwayemo neza ndashimira abandi bandusuye abahagaze mu rugo abandi bahamagaye ku matelefoni ma WhatsApp abo bose ndabashimira Imana ibahe umugisha soza ndabashimira muri rusange mwese abitabiriye hano n'umwihariko ndashimira Nyamukabakaba abene Nyamukabakaba nabo bambaye hafi bamapole kubishoboka byose barafashije asigaye Imana imuhe urukundo rudashira abandi muraza kuvuga nyuma nimwicare bana bari imbere mwicare turashoje ko turihuta hari ibindi bikorwa tuza gukora mbere nyuma nako turaza kubikora rwose reka dusabe umuryango w'abahiga basebukwe umuryango w'abahiga batambuke hano hari ibintu dukora waha abantu mikoro batambutse agafuga ashaka guhagurutsa abantu ninjye uzaza uhagurutsa abantu uvuga ari uzaza unyongera hano muhe mikoro uwo mwatoye ivuga niwe mpa mikoro ayinsubize sawa uyu munsi ni umunsi jewe nubishabaye bavangwa ni umunsi w'ibyishimo ariko jewe ni umunsi numvisheho mbabaye ariko nanejejwe nuko bavuze kuko ari umukiranutsi icyo nicyo cyanejeje kuruta ibindi ariko uyu munsi uragoye uyu munsi urakomeye si umunsi woroshe umunsi ukomeye kuvuga ni umunsi w'abakirisitu kugira ngo abakirisitu bavuge ni umunsi mwiza tunejejwe no kuba ahangaha kuri uyu munsi jewe ni mukuru wanje yaranze kandi ni muramu wanje cyane yaranze cyane bitari buke ariko dushimiye Imana kuko Gideoni yari imfura kandi nziza twizeye mu rugo rwacu yari imfura ashaka mushiki wacu nta rubanza bagize ngo bagere iwacu urumva kera bazaga bakunda kwahukana bagakubita abagore ariko wenda bigeze bagira urubanza cyangwa ngo barwane agere iwacu aza kugarura umugore yahukanye icyo ni cyo dushima Imana kuko babanye neza kandi bakorana imirimo myiza ubundi uyu munsi duhaye abishwa pole turavuze ngo mwihangane natwe ntitukigira ba data aba bose ntekereza aba ngaba hariho bamwe batagifite ba se na ba nyine ariko abantu bose ni ukwihangana ni ugukomera mukomere mwihangane mwizere Imana nta kindi twabwira mwizere Imana ikomeza abantu n'izifasha abantu n'iziyobora abantu iyo mirimo mwavuze yose kuri Gideoni yageraga iwacu akasanga mukuru wanje byaho bari bangana bakavuga cyane bakavuga amagambo menshi kandi bari bazi kwandika bombi bari bazi no gusoma za bibiliya bari abantu beza bakwiriye kuba imfura abantu b'iki gihe biragoye njewe mu ruzi uhagaze aho uyu munsi njewe ntuye mu minembwe niyo mvuye
niho nkiba niyo ntuye ariko nanejejwe no kuba kuri uyu munsi ngeze hano mburirana n'ibi birori nanezerwe cyane shimiye imana kuko yanyoboye ikangeza aha tukaba tubanye n'ababishwa banje kugira ngo tubahumurize tugira ngo mwihangane tubabwira kuko mukwiriye kwihangana indoro yacu dufite turayibagezaho mu rugo murakoze imana bahumugisha arakoze muzehe famiye basinzira nibatambuke nabo ni gutyo ibona abantu babiri ariko nabo uwo mpa mikora yinsubize cyangwa yisubize mugenzi we uri buvuge uyifata wundi ubwara n'imbunda atari buvuge ari buvuge birabi bivaniyemo uvuga ngo ni abantu babiri bari buvuge Famiye gasinzira tutambuke kubera ifoto bashimira kuko mwese mwaje sinzi naba abakiri hariya mu ntebe reka shimire umuryango twese wagasinzira baje hano Imana ibahe umugisha kuko mwitabye reka shimire undi muryango wabishwa ba data reka se nusubira inyuma njewe ndi Gideon ni mubyara wanje n'umwana wa mushenge ubwo ndavuga nka nyirarume kuko ni rusigaye haroza kuvuga murundi mwanya hari abandi bari hano bishwa ba data no kuvuga ngo bene nyina wabunda Gideon bari hano ka famiye kwa ntabonda ndatekereza nimba bahari buhaguruka gusa na famiye ya Petero Rwigema nimba bari hano gusa no kugira gusa ngo ndebe ko bahari kugira ngo bashimire bahari murakoze cyane aha uriya nawe nundi na sinari muza ariko namubonye ndavuga turi hano mwishwa wa data murakoze cyane icyo nshaka kuvuga iyi famiye ya se wa Cambaza reka mvuge gutya iwe ni ya famiye mwene se wabo bombi bari bafite ba mushenge rero byambonawe mu bahungu be bane inzi Simeoni ndagano niwe mukuru afite mushiki wanje Gideon afite mushiki wanje na Muhoza afite mushiki wanje batatu bavukana bashatse mu zimwe abakobwa bavukana urumva rero ndabona ko mwana na president ati twese uyu muryango ni wacu ikindi rero nanishatse kuvuga Gideon ni umuturanye iwacu ku kiziba no mu muzinda haciye agashanga uruzi ni rumwe isoko ni imwe ikiraro ni kimwe urumva turanaziranye ikindi mvuga kuri Digioni genda ukamvuga nka mukuru wanje ni namanyana yaje kuko uyu muhungu wavuze hano ari he uyu musore uyu mukwe we donke muherezi ni umwana wa mukuru wanje Safaniya murumva kuko uvuze nka manyana yaje naho ntacu naba size rero reka mvuge gutya Gideoni ni mwishwa wa data biri abavuze ngo bagiye umushasha bari kumwe uyu mubyeyi are na mukuru ni kwenza mbivuga kuko bombi bitwaga barena yitabye bari kumwe na ba data ndetse Gideon yari buvira amakuru twavuganye mera kiri hano ni ukuvuga ngo yari kumwe na ba data babana buke bagaruka mu minembwe ngo bagaruke bavuye mu mikarati babaje kuba mu mikarati turongera turabana kaba mu muzinda tukaba hari akukize bacanga ko banyarusuku rero Gideon nka mwishwa wa data mu byukuri cyangwa nka Simeoni nibuka mu rubanza igihe data shaje baravuze ndetse byicaza ni warufite ijambo sekuru uyu mugabo aratubwiye ati bamuvuga byose camaza na dagano batari hano ntashumuhe mukora kuko bari mu bantu bagiraga ico bakora cyangwa bakontribuye mu rugo rwacu kuko yageze avuga ngo ni imfura ziwe ikindi kamvuge kuri Digioni ageze hano naje kumuganiriza ndamubaza ndamubwira ati twarabanye neza dusangira ikiraro ubunyuma baje kugira inka nyinshi ndetse bashaka ko guturusha ndamubwira ati se ko mufite nk'intizo ubwo barafite inka zigera kuri 5 cyangwa 6 mwagize zimwe tukaba nk'abazikura hariya tukagaruka
arambwira ati sifite tizo kuko ni umuhango n'inka nasigiwe na sogokuru niko ari kwambwira kuva kuri nyina n'ubu ngubu nzapfa zigihari. Yageze hano harimo inka zitanu mu rugo ndetse famiye ya musirimu mukuru wacu baje gukuramo n'imwe bamushikira ashingira umwana w'umuherezi bari kumwe. Urumva kuko twabanye neza. Ikindi kandi nshimira ndashimira mwene data wavuye Sweden tuyaga muhindanye yagiyeyo aja gushingura abana nabo arabahumuriza ndetse akora n'imihango ya kinyamurenge nabonye ndetse akaza muhitishamo wese rw'inka yo muri Congo ngo cangwe amafaranga. Urumva ibyo byose byagaragaza urukundo bari bafitanye. Mu by'ukuri Gideon sinovuga menshi mu kazi kiwe ko kudandaza yahuye ni bigeze kugira ikibazo aho bakoreraga mu rubuga wabapfurero baraza baravuga ati iyabo ni munyamurenge twari kubivuga ariko Gideon mu by'ukuri Gideon tuzi kuko nta kintu tumuziho. Kuri ubwo rero turi babiri reka na mwene data avuge kamuramuwe. Abantu mu mitwe bamaze kurambirwa sizi impavu yabyo. Reka nje ngiye kuvuga nka sebukwe. Umusaza arimo avuga nka kanyirarume. Rero naje ngiye kuvuga nka sebukwe kuko nitwe duhari nubwo tuba tusa nkaho mu by'ukuri tudafite imyaka igiye kungana n'abatabarutse ariko nitwe babyeyi tuba duhari hano. Ijambo rya mbere ni ryo gutanga mpore kuri bene data mu muryango wa mwene data hano Kadume hamwe n'abavandimwe be bose babashe kubura umubyeyi mwihangane kandi mukomere. Umuntu ntiyabura amagambo yavuga kubwo uyu munsi. Uyu musaza yabanye neza cyane n'abantu mwagiye mwumva uburyo ki abantu bose bari bakeneye kumuvugaho. Niyo mpamvu natwe twese mu by'ukuri tutobura amagambo yo kumuvugaho. Twevuge twagize amahirwe yo kubana nawe hano, tubana nawe tumubyaye kandi nawe atubyaye, tubana muri bene ubwo buryo bwo kubahana cyane ndetse byageze ahantu twari dutuye turegerana cyane yegera naho twakoreraga umurimo tutarayumukira hano hepfo hano twubatse twahubatse ejo bundi. Ariko tukifite itorero hari haruguru rya Zion ababizi barabyibuka igitondo cyose muri gitondo cyose twabaga turi kumwe na muzehe muri twibature ntiyasibaga gusenga icyo gitondo. Niyo mpamvu mwarako mwumva bamwe bavuga ngo nuwo muri covenant abandi ngo yae nuwo muri release natwe uwo baza abandi b'icyo gihe bavuga ngo yae yari umu Zion. Ni ukuvuga yuko yagiraga impano yo gukunda gusenga cyane. Rero tutarambiranye cyane tarindi ijambo tuba dufite hano uyu munsi n'iryo kwihanganisha bavandimwe bacu twabanye namwe cyane iminsi myinshi yewe na wa munsi wo gushingura twavuganye n'abavandimwe bavandimwe babasinzira turaza no mu rugo kwa muzehe hano turicara na twese imihango yose yo gushingura tubasha gufatikanya namwe turababaranye namwe mu by'ukuri mukomeze mwihangane. Kandi nkuko yarabivuze imihango y'abanyamurenge tuzadukora twebwe twese turayizi ntitwabashe kubona umwanya wo kujya kumuherekeza ariko hari abavuye mu Burayi kuko mwari mubyumvise umusaza Elias Ntuyahaga yaragiye asanga abandi bagabo benshi basinzira hariya baraherekeza bavuyeyo bagera mu rugo bakora ibyo bagomba gukora kababyeyi. Ariko nanone kandi natwe ubwo turi hano twari dutegereje ngo uyu munsi uzagere hanyuma nanone n'ubundi twatekereje kuzagera mu rugo rwa Colonel kugira ngo nta kibazo kirimo kinini cyane n'ibyo tuzagera mu rugo twongere kandi tubahe pole. Asigaye bene data mukomeze mwihangane. Barakoze ba muyomba
amazina kandi menshi agiye yitiranwa uko usanga yaragiye kuvuga Coronelio namwe mukaza mu bindi mubirekivuze none rero amasaragiye by'ukuri kandi dushimira amaze kuvuga twari dufite kubera musaza wacu amateka menshi twari kuvuga turi benshi ariko kubera amategeko murayazi mutareba Onkele Kadume abo yashaka kuvuga bari benshi kubera muzehe murabizi ariko ntibyakunze byabaye ko ari abavuga rero hanyuma rero turacyakomeje reka nsabe muzehe sebagabo natambuke n'abandi basaza bakuru bari hano basita batambuke hanyuma nsabe miterango inanuza nire ibyo bintu nzane n'inkoni n'intebe zibiri uzitambutse hano hanyuma hari umuhango bagiye kudukorera Bwana sifiwe mureke dutuze rwose kuko uyu ni umwanya mwiza kuko turi mu muhango wo gusoza ikiriyo cya muzehe kandi by'ingenzi byose bikorwa mu kiriyo bigomba gukorwa uyu munsi kugira ngo twese tubibemo rero ituze ni ryiza tugiye mu mwanya twavuze kuko tujye gusoza ikiriyo cya muzehe cyambaza kandi tuzi twese ku giti cyanjye nanjye ndashimye kuko mbaje kubaha nanayivuze kare kugira ngo nanje mbashe no kubona n'uyu mwanya wo kuvuga wo gukora uyu muhango no gushima kuko uyu muhango mwiza tubaje kuwusoza cyambaza ni umusaza mwiza bamuvuze ari benshi bamuvuze ko ni intwari yarwaniye igihugu ni imfura ni umukirisitu ni umugabo woroshye ni umunyesuku kandi ni umuntu wakundaga abantu mu buryo bwose mu buryo butagibwa impaka rero uno munsi yashoje ikivuki turabwira abantu kuko yashoje ikivuki ariko cyambaza aracyahari wese afite imfura ye hano bamuvuze Kadume afite barumuna be afite bashiki be afite na nyina ugihari afite n'imiryango ya bugufi iriya mubashije kubona none afite abishwa afite n'abakwe rero uno munsi ibyo bintu byose nta cyuho na gito kigomba kubigaragara mo muri uru rugo rwa cyambaza igihe cyose akiri Kadume n'abariya barumuna be mwumvishe bariya bose yasize ariko nanone ikintu kiza kivugwa mu bantu tugiye gukorera Kadume imihango hari umwana we bavuze kuko asa na sekuru ariko gusa ni kimwe ariko ubu turashaka kuko abawe turamwishingano zirenze kuriya gusa ahubwo habeho no gushakisha gusa nawe araza kwambara ingofero ya ngofero ni ingofero ya cyambaza araza guhabwa inkoni iriya ni inkoni ya cyambaza ubwo azauza agenda azavuga kuko inkoni ya se atabasha kuyitatira iriya ngofero yambikwa ni ukumenya rwose kuko azasa nabyo uru rugo azaruhagararamo neza nkuko se ruhagazemo n'umuryango natwe abantu bagenda n'abahisi n'abagenzi tuzamugana tugana cyambaza nta kwikandagira kandi yibaza akabikemura nk'uko n'ubundi se yabikemuraga ni ukuvuga ko turashaka kuko tuzibika icyuho murakoze cyane uyu muhango tugiye gukora rero reka duhamagare abavandimwe babidufashemo Zakariya fata nushaka kubanza iyo ngofero banza ingofero ntacyo nuja kuyimwambika nashaka ahaguruke rwose murebe hariya muri kamera iyo ngofero
urayimwambika kandi uragira icyo uvuga nk'umugabo uhagarariye umuryango n'ubundi uzaba ukivugiye n'abandi. Rero mwene data none ingofero kandi sana ziriya zindi nyine twambaye, ariko impamvu itumye tuyikwambikira hano mu ngando y'abantu ni ingofero yo kugwesha ubushobozi bwa bundi umusaza umubyeyi wawe yari afite. Muri uno mwanya urasubira mu mwanya we, ingofero izayambara abatware bategetse, ingofero izayambikwa abantu kugira ngo agire icyubahiro. Rero iyi ni ingofero yo kugwesha icyubahiro k'umubyeyi usigaye muri ruriya rugo mu mwanya umubyeyi wari uhari yatabarutse. Rero uyu ni umwanya tugwaye ubwo bushobozi bwo kwambara ingofero ya muzehe. Urakoze amashyi menshi, amashyi menshi muje kuri mukore mu maboko. Ubona umuhango mwiza kuva wayicambaza mu bundi buryo. Reka dufate muzehe Muragirwa nawe amwambiki amuheze inkoni y'ubukuru kandi nyine agire n'icyo ivugaho kasekuru. Ndashimiye mwese imiryango yakoraniye ahangaha ku kiriyo cya muzehe. Ni muzehe ariko n'umwana wanje ni jewe se. Tukaba tubashimiye tubahimbarije tubanezerewe kuko mwaje kwizihiza ibirori byiwe. Tugiye kubereka umwana wasizwe, abana bari mu kugenza kwitwa amazina ya base kandi base bagihari. Kandi abantu ntibazababaza ngo bavuge ngo ese ngo uyu mwana ko yise izina ritari ryiwe, nuko abazi ngo umwana na se ni umuntu umwe. Uno munsi wa none Cyambaza yatambutse mukuru, dore ubundi Cyambaza kubereka muri miryango n'uyu musore uhagaze ahangaha niwe Cyambaza wasigaye. Tugiye kubabwira ngo mumumenye. Cyambaza yari umugabo mu rugo, yari umugabo mu bwoko, yari umugabo mu gihugu. Uyu nguyu niwe muzoza mureba muvuge ngo rwa rugo ruracyahari. Cyambaza arahari, n'uyu niwe mushikirwaho n'amagambo n'ubwoko bwanyu. Niwe muzoza mureba muvuge ngo Cyambaza arahari, icyo mutekereza muri rwa rugo muzima mugendera uracyahari. Tukaba tubabwiye ngo nguyu arahangaha umurebe. Iyi nkoni niyo kuragira urugo, niyo yo kuragira ubwoko bwanyu. Ijambo bazaguhereza ubwoko muzarikurikire kandi murikorere, ubwoko bubashimire kandi buvuge ngo Cyambaza aracyariho ntiyapfuye. Twaba tubabwiye ngo mwihangane mukomere mufate urugo nk'uko so yararufashe. Basuhuze, reka turarikire n'abasaza bose bari aha kubasuhuza kugira ngo babahe n'izo nshinga nyine mu bundi buryo banayibasabira. Murakoze. Barakoze kuri uyu muhango barangije kudukorera. Turimo kugana ku musozo rwose, turimo kugana ku musozo. Reka nsabe abasore ko agasita bari hari inyuma batambutse sodiri hariya. Hanyuma rero mu izina ry'umuryango w'agasita turashimira abantu bose babaye hano, abatwitabye mu ngeri zose, abashumba, ababishopu, abacyamani, abaperezida b'imiryango, buri muntu umugeri bwo bwese rwose turamushimiye. Turabashimiye mu by'ukuri, mwatugiriye neza, mwaje muri benshi, byadushimije kandi byadukomeje. Hanyuma rero
hanyuma narimvuze ngo nkuko bagiye bavuga muzehe amateka yari menshi nabyo ubwanjye nari muzi twarabanye hano yari umuntu mwiza rwose ndibuka rimwe yavuye aha niwe na muzehe mudahigwa baza kuri ari wanje hariya umoja yagiraga n'isuku nyinshi numvise abantu batakavuga cyane kuriya yasaga n'isuku yagiraga yari mwiza cyane kagira n'isuku nyinshi cyane byo ndabizi nanjye twarabanye hano hanyuma mu by'ukuri mu rwego rwa gasitanu muri Kenya ikiriyo cya muzehe cyabaye henshi bagiye bakikora henshi ariko hano muri Kenya hari abana hari umuryango hari abandi nk'uko mwagiye mubabona agenda avuka mu miryango itandukanye n'ubwoko kandi yagiye bukorera hano muri Kenya dushoje ikiriyo cye ku mugaragaro tubabikira ko muzehe atakiriho uyu munsi cyambaza ariko mu rwego muri Kenya dusoje ikiriyo abasuraga n'ubundi bakomeza ariko mu rwego rusange rw'umuryango wa gasita turagisoje rero turababwira ngo abajaga mu mirimo bakomeze ariko muri rusange turagisoje rero hari sode yateguwe n'umuryango wa gasita bayigejeje hano bakomeze bapfundure ziriya ndayisengera nta wundi uza kuyisengera hano nije uza kuyisengera kuko nanjye ndi umudiyakire nawisengera nta kibazo rero mutuze dusenge kandi tuze gutuza hanyuma hari amatangazo abiri uzi ko ari umuyobozi narivuze ko tutamushinguye umubyeyi wacu rero twakeneye kugira ngo tumwibuke bwa nyuma cyangwa se dusibuke hanyuma iyi ni famiye cyambaza famiye yiwe mukomokaho urunura rwo kugira ngo bamwibuke bwa nyuma bazirikane imirimo yiwe yose barakurikirwaho na famiye Makoma abo ndavuga baze batambuka bihuta famiye Makoma batambuke n'aba baragumano barimo famiye Makoma mutambuke hari ururabo rwabo rwo kwibuka umusaza umwe muri bo muri byinshi yakoze murakoze mwasubira mu byicaro turihuta ubwo nsatse tuvuga umuntu ugakererwa uzosanga abandi barangije reka dusabe famiye gasita tambuka abasaza bakuru wenda bari imbere famiye gasita nibatambuke famiye gasita babahurura bugwabo tambuke bano basaza bakuru bake bari imbere dutuze turabizi ko muzehe cyambaza hari byinshi yakoze muri uyu muryango wa gasita niyo mpamvu mubona abasaza benshi ndetse n'umuryango baje kugira ngo bamwibuke bwa nyuma muryango mwiza muryango wa gasita mukomeze mwihangane murindire gato hari abandi baje dore ngaho hagaraga hano murakoze cyane murakoze hanyuma murabizi ko umuntu avuka henshi avuka kwa gasinzira kabiri reka dusabe umuryango w'abasinzira batambuke harimo basebukwe ababanje n'abahiga sorry gato abasinzira nimwe muretse famiye abahiga nibatambuke niyo basebukwe babanje nibatambuke abahiga mubagezeho ururabo magare hariya abandi basebukwe wacambaza yari afite basebukwe babiri rero bose nuko bagomba kugerwaho kandi bakagira icyo bavuga rero mu by'ukuri muryango mwiza w'abahiga ba data bukwe tubahaye pole namwe tubahaye pole rwose mukomeze mwihangane
dutuze bari inyuma dutuze. Narivuze rero ngo avuka kwa gasinzira kabiri ni basebukwe bagasaka banyirarume barahagurukira rimwe. Abasinzira ni basebukwe ni banyirarume. Abasinzira mutambuke harurabo rwabo yari umwana wabo kabiri kandi mu by'ukuri tuvuze ko afitemo amateka ndetse n'inkomoko ikomeye. Mukomeze kwihangana. Abari kuretsa twihangana tukivuga uhaguruke kandi niuza gutinda ugasanga barangije nuko nyine. Barakoze cyane. Abakurikiraho ni abashumba. Muze yagiye akora mu ngero nyinshi. Niyo mpamvu muza kubona benshi tubatambutsa hano. Aho hose yagiye agira mu ruhare. Reka dusaba abashumba batambuke hano imbere hari ururabo rwabo. Yageze uruhare mu kubaka amatorero ruguru mwabyumvise. Ndetse na hano yabaye mu itorero yari umugabo w'itorero ukora imirimo nyinshi. Barakoze. Reka dusabe famiye Muzinda bakeya rwose ndabizi ko ari benshi abari imbere famiye Muzinda abantu babaye Muzinda babanye nawe batambuke abanya Muzinda. Abanya Muzinda harurabo rwabo Muzinda ngo nyabibugu niko ngo bayita murambabarira. Murakoze cyane. Hanyuma reka nsabe ubuyobozi bwa gasita hano Kenya, komite z'uturere ndetse na executive batambuke hano. Ubuyobozi bwa gasita uziko ari mu buyobozi muri komite ya karere no muri executive batambuke hari urubo rwabo tambuke. Murindane, murindane. Harabasigaye sinzi. Pastor Shendrake natambuke. Ngo yarwaye. Sawa turamwemereye. Mumurindire nawe. Barakoze. Reka dusabe abayobozi ba Siberika bari hano. Muze yagiye akora mu ngeri nyinshi za leta z'itorero z'imiryango. Reka dusabe abayobozi ba Siberika bari hano batambuke. Namwe rero turabashimiye mu by'ukuri abayobozi bacu. Barakurikirwa n'abayobozi b'imiryango bari hano batambuke. Abayobozi b'imiryango bari hano nabo ni batambuke. Murindane, murindane. Ababwiye ko muzehe yagiye akora mu ngeri nyinshi kandi azikoramo amateka meza. Murakoze rwose. Hanyuma hariho komisiyo yateguye uyu munsi. Tunabashimira mu by'ukuri yowe na Mutabazi na Sadamu na Pastor Patrick sinzi niba kiri hano ni batambuke n'abandi bakoranye. Komisiyo yagiye itegura. Tubashimira mu by'ukuri bano bantu batubereye nimba nabyita ngo ni inkingi ikomeye bateguye ibintu byiza kandi Sadamu arihe
ari mu mirimo barakoze rero aba nabuzukuru be byose baraha reka batambuke ko bari baze gushyiraho izi ndabo bamwibuka bwa nyuma mu gikore murakoze cyane hanyuma dusoze n'umuhango rero tubashimira mwese mu gikore gukomeza kubana sadamaje nyuma tumushimira mu gikore niyo muyobozi wa hano kasarani yabaye intwari yabiteguye buri munsi rero tugiye kujya mu mwanya wo kuvuga murabizi ko tudatinda n'abantu batandatu ariko uyu musaza yarafite basebukwe babiri abayobozi barabizi iyo afite basebukwe biyongereye uko biyongera niko bavuga ariko uvuga wese amasaha yagiye kandi muzehe afite amateka menshi ugize ngo uvuge urambure ntiwayamara ntabwo wamara amateka ya muzehe rero uza gufata umwanya mu by'ukuri tuze guhina kugira ngo tuze kubona umwanya wo gusoza mu izina rya Yesu turagushimiye kuko washoje umugambi wawe kuko ijambo ryawe riza rivuga ngo nta muntu ubaho kubwe kandi nta wuzupfa kubwe umukozi wawe iminsi wamugeneye kuba kuri ino si waramusaruye asigaye ukomeze wiyerekane mu muryango cyane abana basigaye n'abuzukuru basigaranye agahinda ariko data wuze uganiriza imitima y'abantu uganirize buri wese umukomokaho mwongerera ibyiringiro twabwiwe ngo abakwizeye twavuye mu rupfu tuja mu bugingo buhoraho reka abantu bose bakwizere kugira ngo bave mu rupfu na nico cakuzanye Yesu kugira ngo abapfu bose babe bazima kubwo kukwizera no kukumenya icyo waturemeye ni ukugira ngo tube mu bugingo buhoraho tuzohorane nawe dusabiye uyu muryango mana ubaganirize ubahumurize ubongerere ibyiringiro kuko umunsi umwe bazabonana n'umusaza atakiri n'umusaza ari musha banezerwe mu bwami bwawe ubwiza bwawe n'imbaraga zawe zibaganze ni mu izina rya Yesu tubisabye amen urakoze cyane bishobore gusenga imana hanyuma rero